ako ni agashya ntabwo byari bisanzwe hano nimwe mwabizanye Nimwe tubikesha ayo mahoteli rero usibye ari ku butaka hatagenda turashaka ko yubakwa akaba menshi kandi akaba meza ntabwo twifuza gukora gusa twifuza no gukora imirimo inoze ibintu byose bikaba byiza hanyuma hari umuhanda uva hano muri ibi bice ugenda ukagera za Muhanga ukomeza ujya mu mujyi ntabwo nishimye cyane kuko ikibazo numvise gihari cyari kuba cyarakemutse kera ariko ndabasezeranya ko kigiye gukemuka byanze bikunze aho tuvugira aha abo mbwira barumva kugira ngo ibyiza bitatse utu turere ndetse byubakira ku kiyaga abantu bashobore kubigana ku buryo bworoshye cyangwa se umusaruro uturuka hano ushobore kugera ku isoko y'ahandi mu gihugu cyangwa mu mujyi w'u Rwanda mukuru byoroshye ndetse muvanemo ifaranga nibyo bijyana n'umutekano umutekano ndawizeye kandi ndabizeye kuri wo rero turashaka ko ari abakerarugendo ari abandi bikorera bacuruza biba urujya n'uruza hagati y'utu turere n'ahandi imihanda bayivuze amashanyarazi bayavuze ari inyubako zindi ari iz'amashuri ari iz'aho bavurira birahari twavuga ko ari byiza ariko turashaka ibirenze turashaka kubyongera ubu iriya tariki ya 15 y'ukwezi gutaha kugira ngo dutangire ejo ni uguhitamo gukomeza urwo rugendo tuhozemo tumazemo iminsi
ariko noneho tukagira umuvuduko wiyongeye. Umuvuduko wiyongereye wa byinshi, ariko mujye mwongeraho kandi byiza. Tujye dukora ibintu neza kandi bigera kuri buri wese, buri wese, bigirwamo uruhare na buri wese, ariko kandi icyangombwa kurusha bikagera kuri buri wese. Rero ndabashimiye cyane, nsanzwe mbashimira ibyiza bimaze gukorwa. Ndifuza ko dukora byinshi kandi ndabyizeye kuko mbizeye. Ab'inyuma hariya turacyari kumwe. Mwakoze cyane, mwakoze cyane mwese. Hari n'abandi hirya hariya tutabonanye, muraho muraho. N'abandi kuri ruriya ruhande mumeze neza. Murakoze cyane, murakoze cyane. Reka namwe murakoze. Reka rero ahubwo nzashaka umwanya nongere ngaruke. Hanyuma mbashimire, hanyuma koko ntihabamo no gutarama nyine, urumva ko natwe tutabyanze. Mwakoze cyane, mwakoze cyane. Musigarane amahoro y'Imana.